Karibu chane, mchigano chimusi, muri kumwe na Natasha Kiza. Nibari kukwambire uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke. Mugendere rutabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo uje ubasha kubona ibiganiro bikubaka umunsi ku wundi, wowe hamwe n'umukunzi wawe cyangwa se umukunzi waba wifuza kugira ngo ugire muri iyi minsi ya. So, uyu munsi ndashaka kugira ngo mbahereze ibintu birindwi abakobwa bakubonaho wowe musore, sibyo? Bakaza bakagukunda bitewe n'ibyo bintu birindwi bashobora kuba babikubonye, sibyo? Abakobwa burya muri kamere yabo bari piki cyane, you know, baratoranya cyane. So, iyo bakubonyeho ibi bintu birindwi ngiye kuvuga mu by'ukuri, menya yuko amahirwe ahari yuko musabye urukundo ijana ku ijana ahita ruguhereza kubera ibi bintu gusa yakubonyeho. Dore ikintu cya mbere ahangaha: iyo umukobwa yakubonye yuko uri umunyabwenge, sibyo, uri umuntu uzi gushakisha, iki ni ikintu nakubwira yuko ni dream buri mukobwa wese agira muri we, kuba yabana n'umusore ufite aha hantu, sibyo? Ibivuze yuko uri aho ngaho, niba mu ishuri ubona yuko bitagendaga neza wafungaga igitabo, bivuze yuko utazabona umukobwa, si ibyo nshaka kuvuga. Ubwenge burya si bwo mu ishuri gusa, ubwenge, you know, ni ubwenge uvukana, ni ubwenge hahandi wicara, you know, ukamenya gukemura ikibazo udakoresheje amateori twize mu ishuri, si byo? Umukobwa niba kubona yuko uri umuntu uzi gushakisha, uri umuntu uticara, uri umuntu utari inyanda, uri umuntu muri makeya ufite ubwenge, ufite ikintu muri makeya, niyo usohoye n'ijambo mu kanwa kawe risohoka rifite power, icyo kintu gikurura abakobwa cyane byarushaho noneho waba ufite na bwa bwenge bwo mu ishuri, you know, n'akarusho. Buri mukobwa wese yifuza yuko ya please nsaba urukundo ndi tayari kuruguha kuko bakubonyeho icyo kintu, ya. Iyo rero ni sinye ya mbere, utabaye umunebwe ukaba uzi gushakisha ubuzima, ukaba uzi yuko, you know, uzi no gukoresha iterambere ryagezeho, you know, ufungutse amaso mu mutwe bimeze neza, you know, ufite akazi keza, ya. Icyo ni ikintu nakubwira yuko iyo bakikubonyeho ni kimwe mu bintu bacekinga iyo bashaka kugira ngo babane nawe. So, ugomba gushakisha ibyo bintu kugira ngo ibintu bigende neza, ya. Ikintu ahangaha cya kabiri: niba wigirira icyizere muri wowe, sibyo? Guys, benshi banyandikira bambira ati ni gute nshobora kwigaragaza yuko mfite confidence imbere y'umukobwa. Ntabwo bisaba ibintu byinshi. Confidence, urumva, ni ikintu gisa nk'aho wigishwa kandi wakora repetition y'icyo kintu finalement ukamenya uburyo gikoreshwa. Iyo niyo confidence. Ntibazakubeshye ngo confidence, you know, ni uburyo witwararika, ni ukuba ikigango, ni ukuba, you know, ukanga abantu. Urabona wari wabona ba bandi bacunga abantu babastari, iyo tubabonye ukabona uburyo bitwararika ngo so bariya nibo bagira confidence. No, confidence ni ikintu wiga muri wowe ukamenya noneho kugishyira mu bikorwa, sibyo? Urugero, niba uri umuntu uzi neza yuko ukoresha ijwi ritoya cyane iyo uganiriza umukobwa kugira ngo akugirire impuhwe, you know, kugira ngo abone yuko uri umukene, yuko ntacyo ushoboye, you know, aho ngaho urabona yuko uri muri ishyira hasi cyane. So, imbere y'umukobwa rero uhagaze, you know, hagarara neza, tout droit like this, you know, avugisha umukobwa umureba mu maso, apana gucisha hirya, uri kwisobanura imbere ye, ugerageza abone kuko barajonjora, niba ari kujonjora, I don't know, barakureba neza, bakareba uburyo uhagaze, igihagararo cyawe, uburyo uri kuvuga, muvuma z'umubiri wawe. So, iyo niyo confidence baba bari kureba, ese uyu muntu koko nzahagararana nawe
mubiye biri kuza azaba ahagaze gute imbere uyu muntu nzahura n'ibintu bihungabanya you know azaba ahagaze aho ngaho kugira ngo andengere so confidence no buryo wigaragaza kandi ibyo byose ni ibintu wiga sibyo ushaka kubyuka buri gitondo ukagara imbere ya miroiru kireba niba wari wiziho yuko uvuga ucecetse ubundamye ibitugu you know uvuga you know ufite ubwoba ibintu nk'ibyo ngibyo hagarara imbere ya miroiru buri cya miroiru ni ikintu kigitangaza cyane mujye uyiganiriza usa nkaho you know wireba uburyo wipresenta imbere y'abandi bantu so fixing ibyo bintu byose uvugane confidence udafite ubwoba utahubuka you know organiza amagambo yawe mu gihe ugiye kuyasohora sibyo nkuko muri kubona ndi kubikora kano kanya sibyo ariko ninza nkabaganiriza nti muraho bavandimwe muraho mumeze neza ako kanya uzayitucaho uzavuga uti uyu muntu nta mwanya mfite wo kugira ngo nkurikirane ibiganiro bye ariko niba ubona yuko ndi kukubwira ibintu ndi kuvuga biri kumvamo ntabwo ndi gushakisha icyo nicyo twita confidence sibyo nanjye siko nari meze mbere ariko ni ibintu nize kandi muri makeya step by step ugenda ubimenya ya so confidence rero ni ikintu cyiza cyane ukiga mu bintu byinshi bitandukanye kandi ukakimetriza mu gihe wagishatse mu gihe ushaka uwo mukobwa mu by'ukuri yagira confidence that's it iyo niyo key reka turebe ikindi kintu ahangaha abakobwa bakubonaho bagahita bagukunda iyo ufite amafaranga ya kintu abantu benshi banga kukivugaho ariko uyu munsi ndakivugaho kabisa iyo umukobwa abonye yuko ufite ifaranga ntakabuza ntago yakwima urukundo so muri ibintu byose ndabaha akabonamo n'icyo kintu cyuko ufite amafaranga mu by'ukuri aranyurwa n'umutima we wose ya so wakwibaza uti kubera iki abakobwa bakunda amafaranga cyangwa se kubera iki bashaka umusore ufite amafaranga ya amafaranga ni ikintu kimwasira yuko ubuzima nimutangira you know kugira abana cyangwa se niba hari icyo akeneye eske uri capable umugabo ni iki umugabo ni ukuvuga ko uri responsable you know uri responsable yuko gufata urugo rwawe numva ari kimwe mu bintu impano Imana yabahaye yuko muba umutware w'urugo so ntago uzaba umutware w'urugo utari capable yo kuzana umufuko w'ibirayi niba dushonje utereka aho ngaho ya so umukobwa agomba kureba yuko wujuje icyo kintu muri makeya so haguruka shakisha akazi vana amaboko mu mifuka ntusuzugura akazi akariko kose sibyo abantu benshi usanga banga gukora kuko narangije ishuri you know noneho hariya barimo barasaba kujya gukupa ibyatsi cyangwa se kujya gufata abakecuru ukabarera you know cyangwa se ukajya ku babysitting abana ukabona yuko ubitesheje agaciro akazi ni akazi kandi n'uwo mukobwa akubonye yuko uri gukora ako kazi muri makeya akabona yuko iyo income iri kuza ntakabuza umukobwa ntazakwima urukundo so no gukura amaboko mu mifuka ukamenya ko akazi ari akazi kabara koko kujya guhinga as long as kinjije ikintu umukobwa arabibona kandi akabikubahira cyane akabona yuko muri makeya uri wa muntu ushakisha aho kugira ngo urindire umunsi biro bizafunguka nibwo uzajya mu biro ujye gukora no mu gihe urindiriye uri kuri liste wala depoje urarindiriye ariko gushakisha n'ahandi fata ingorofani ujye gushaka ahantu bari kufyonda amatafari you know ugende ubafashe ushakishe quelque chose ariko ubikore ku bwawe ariko ntubikore kuko umukobwa hari ashaka kugira ngo umukundane banza wumve yuko wihagije sibyo ko hari abasore bari hano hanze bumva yuko nabo batakundana badashatse b'abakobwa bafite iki ifaranga sibyo umukobwa ntago azakubaha n'umunsi n'umwe ariwe ugutunze ukoresha uko ushoboye kose ukora utwo tuzi hirya no hino mwereke yuko uri capable uri umutware w'urugo uri umutware you know ya so amafaranga rero abakenewe kabisa kuko hari ibintu byinshi cyane abakeneye kugira ngo agire gute akemure mu buzima yes
ikindi kintu ahanga haba kobwa bareba guys niba uri umusore uhumura neza niba uri umusore utambuka you know bintu byose bikakubangana kubera iyo mpumuro yawe nta mukobwa wakwanga kuguha urukundo impumuro ni ikintu gikurura abakobwa cyane menya parfait ki ugomba kujya gufata kugira ngo wisige kambahe story nigeze gukundana then umuhungu twakundanaga nawe yisigaga deodora s'il vous plaît ntabwo ari parfait deodora akayisiga yapfa kutambuka iruhande rwanjye cyangwa se you know yagira icyo akora gusa niyo yagira gutyo ukuboko nkumva ako gahumura byarantwaraga cyane kuko iyo deodora yambaye mu mutwe noneho yashyiraho na parfait nkasara rimwe tuza gutandukana ajya kure yanjye you know nanjye ngumaho narindi guys umuntu uwo ari we wese watambukaga narihumurizaga nshakisha iyo parfait kugira ngo ndebe yuko napfa kumwibuka cyangwa se gukora iki ariko nyine malheureusement nta muntu nigeze mbona umpumurira nk'uko yampumuriraga ariko finalement naje kumubona tena you know naje kumubona ya mpumuriro ngirira garuka numva ndayikunze cyane so guys nibyo nkubwira ni parfait uzi uburyo wikoresha wakarabye neza you know kayisi ugatoranya amaparfait ari aho ngaho menshi cyane niba wikeneye unyandikira ijambo yego aho hasi kugira ngo nze kuguha ibyo ayo mazina y'amaparfait meza abasore bakoresha ya ikindi kintu ahangaha iyo umukobwa yabonye yuko uzi kwita ku mubiri wawe mu bijyanye na siporo ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bibanyura cyane kuko abona yuko muri makeya wiyitaho ushoboye kose sibyo so niba uri umusore ufite umukino ukunda wa siporo uwo ari wo wose ni bimwe mu bintu bikurura cyane abakobwa ndashaka kugira ngo utekereze iyo ubonye umukinnyi w'umupira uyu mukinnyi w'umupira w'amaguru abakobwa bangahe bamwirukanka bashaka kugira ngo nibura abavugishe n'umunsi n'umwe so nicyo kintu baba bari kubona so niba wowe musore udakora siporo aba wibereye aho ngaho yamenya yuko siporo ituma ubona ayo mahirwe zinduka mu gitondo wirukanka abibone posting ifoto yawe kuri Facebook cyangwa se Instagram abone yuko ukora icyo gikorwa you know kina basket abibone ya ndibuka hari umusore tuziranye ya wakinaga basket s'il vous plaît ikigo cyose cyaramwirukankagaho kuba gusa yanakuvugishije byabaga ari amirabi sibyo so urumva yuko siporo ni kimwe mu bintu nabyo byagufasha mu gutuma umukobwa mu by'ukuri akwihebera ya icyo nacyo ni ikintu kimwe niba utagikora muri iyi minsi gerageza ugikore unacyerekane unabipostinga kugira ngo wa mukobwa aho ari atangire kubona yuko hari ikintu cyiza cyane uri gukora kandi kimukurura ya ikindi kintu ahanga ufite ingeso nziza cyane were ku mukobwa ndetse n'abantu bo hanze bakabikubonaho cyane sibyo uri wa muntu w'umugentleman uri wa muntu uhura n'uyu mukobwa nta kindi ukora uretse kumwakira neza umuhereza ikintu you know umufungurira urugi umwereka aho agomba kwicara you know umuzimanira neza you know mbese ufite ubumuntu muri wowe iki kintu niba yakikubonyeho ni tayari urukundo hazaruguha noneho byarenga ugafata neza abantu bo hanze you know bubaha baganiriza neza utagira amanyanga you know kuko baragenda bakakurikirana buri kintu cyose ubuzima bwawe bwose so iyo myifatire yawe muri sosiyete nayo ni kimwe mu bintu bituma umukobwa mu by'ukuri aguha amanota meza cyane ikintu cya nyuma ahangaha guys iyo umukobwa yakikubonyeho sibyo ndakurahiye mukobwa niba uriye hano umbabarire ubidusangize aho ngaho muri comment niba umukobwa yakubonye ko uri umunyasuku ku mubiri wawe guys nta n'umuntu n'umwe ushobora kukwima urukundo kuko iki ni ikintu bagenzura cyane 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 niba uri wa musore utazinduka mu gitondo
wamba yumwenda ukawusubiramo ejo cyangwa ejo bundi, you know. Niba uri wa musore wigirira isuku ku mubiri, imyenda yawe igahora iteye, imyenda yawe igahora iri fresh, ihumura neza, you know, imeshwe. Uri wa musore muri makeya wiyitaho, umusatsi wawe uryoheye ijisho. Ikindi niba uri wa muntu ufite ubwanwa, ubwanwa ni ikintu gikurura abakobwa cyane. Ubwo bwanwa bwawe ukamenya kubusokoza neza, you know, zero fault. Siko babyita? Simbizi. Ukamenya kubuconga neza, ukajya kwa wa muntu wogosha, you know, akagucunga neza, amafavori yose akagaragara. Ibi bisaza abakobwa, guys, mugomba kubyumva mukabimenya. Menya uburyo wita ku musatsi wawe, menya uburyo wita ku bwanwa bwawe, menya uburyo wita ku nzara zawe, sibyo? Inzara zawe zigomba gucibwa. Njyewe sinkunda inzara ndende, ubusanzwe ngira inzara ngufi, ya? So, ngira inzara zimeze neza, vanamo imyanda. Kuko barakureba kitegereza, ya twa tuntu tw'umukara. Mwe basore murakora kandi turabashimira cyane kuba mukora utuzi twinshi dutandukanye, ariko mugiye ugiye kugana wa mukobwa, make sure ukaraba intoki zawe, make sure nta bya bintu by'umukara biza mu nzara, you know, ugire isuku iri ku rwego rwo hejuru. Ibyo byose barabikontrola, nibyo ndi kukubwira kugira ngo wambuke neza ugere ahantu wifuza, sibyo? Menya gukoza mu kanwa kawe, guys. Hari abantu usanga yuko koza mu kanwa batabiha importance cyane, sibyo? Muri makeya ni isuku ikenewe. Making sure yuko mu kanwa kawe hameze neza. Niba udafite umudantiste, gerageza unamushakishe nabyo, guys, sibyo? Na amafaranga makeya, you know, ukajya kwa dantiste bakakoza every 6 months. Ntabwo ari ibintu byinshi cyane, ya? So making sure amenyo yawe aba ameze neza, impumuro mu kanwa kawe iba imeze neza, ibyo nabyo ni ibintu bareba cyane, sibyo? Making sure yuko wambara ukaberwa, iki ni ikintu bareba nabyo bikabasaza cyane. Imyambarire yawe gerageza wihuze, you know, ntibibe bya bintu wambara ugasanga ntabwo bigukwiriye. So gerageza ubihuze, gerageza wumve yuko wambaye ukaberwa, wirebe muri miruware, you know, uvuge uti wi ndaberewe kabisa, ku buryo ube icibwa ry'imigani nusohoka bavuga ati ni wa musore, wa musore wambara neza, wa musore uhumura neza, wa musore uhora yatse, you know. Icyo ni ikintu kizatuma abakobwa bakuzaho, bakwirukankaho. Nibyo bimenyetso nari mfite uyu munsi. Niba ubyishimiye, guys, mereza like, sibyo? Mereza like kuri iyi video. Ikindi wibuke wisangize na bagenzi bawe kugira ngo bamenye ibi bimenyetso, kuko birakenewe cyane. Nibyo bintu abakobwa cyane mu by'ukuri bitegereza mu gihe bashaka kugira ngo urukundo baruguhereze 100%, sibyo? Ya, ukoreshe ya. Ikindi unsigire igitekerezo cyawe hasi muri comment, niba hari icyo wifuza ko naganiraho ubutaha, niba wifuza yuko nakongera nkabahereza ibintu byinshi cyane byerekeranye n'ibintu bishobora kuba bituma abakobwa bagukunda, unyandikire ijambo yego aho hasi muri comment, ya? Tuzasubira rero ubutaha, turi kumwe. Bye bye.